Fitu utware hejuru y'urupfu umwizera naho yaba yarapfuye azazurwa umwizera naho yaba yarapfuye azazurwa kera yahozeho ugadapfa ntitugipfuye Ibyiringiro byacu niwe byubatseho Kuva kera yahozeho ugadapfa ntitugipfuye Ibyiringiro byacu niwe byubatseho
kuva ibice 9 rero ku murongo wa kabiri kigeze ku murongo wa gatandatu ari jambo rivuga ngo niwanga kubarekura ukagumya kubafata dore ukuboko kuwiteka kuri ku matungo yawe yo mu gasozi no ku mafarashi no ku ndogobe no ku ngamiya no ku mashyo no ku mukumbi muryamo nyinshi cyane izabitera kandi uwiteka azarobanura hagati y'amatungo y'abayisiraeli n'amatungo y'abanyegiputa ntihazapfa na rimwe bayisiraeli yose uwiteka ategeka igihe ati ejo niho uwiteka azakora ibyo mu gihugu bukeye bwaho uwiteka agira ate arabikora amatungo yose y'abanyegiputa arapfa ariko amatungo y'abayisiraeli ntihapfa na rimwe amen ijambo numva ngambiriye rire ku murongo wa gatanu bivuga ngo uwiteka ategeka igihe arangije ntabwo yabaye gushyikirana n'igihe we yarahamagaye ngo wagihewe igihe si umweru mubyumve neza si umutuku si nta mabare mu rusengero kandi nawe ubaje ngo ugiye ni iki wahita ukimenye kuko aho kikwicaje nawe urahazi uwiteka ahamagara igihe cyose ngo wagihewe urihe ngo ngutume igihe kiti uwiteka ndi hano igihe gihagarara imbere y'uwiteka imana nyirizamo irakibwira ngo reka ngutume kiti ndi tayari haleluya iri jambo nararisomye ntaho ndisize mu kanya rimaranye igihe nararisomye soma bibiliya sindayirangiza neza ariko ndi hafi soma abantu imana yagiye itumaho ku gihe yagiye ituma igihe ku bantu bayo no ku batari abantu bayo ariko igihe kimaze kwitaba uwiteka imana nyiringabo irangije yavuga ngo singutumye ahubwo ndagutegetse kigenda gishorewe n'itegeko abatwara imodoka ari murafashe iyo polisi atambaye ya myenda niyo yagira mbuga ntiwahagarara ariko reka yambare wa mwenda w'umukara uriho idarapo ry'igihugu cyawe noneho ntabwo guhagarika ashyira ijerekani mu muhanda ijerekani bishyikiwe n'itegeko kandi uhagarika itegeko mu muhanda ahagaze ku ruhande ariko yashyizeho ikijerekani itegeko naryo rero haleluya ntabwo wasengera igihe ngo kihave imana itabyemeye yabwiye igihe ngo genda ndagutegetse ugende ubikore ariko imana rero kamabwira nasomye bibiliya nsanga ijambo igihe yagiye igikoresha ahantu henshi uzi ko igihe cyaguha kwambara uyu munsi inkweto nziza ejo ukambara inkweto zitari nziza urabyemera se uzi ko igihe cyatuma ugenda n'amaguru yombi imyaka yashira iyataha ukagendera ku mbago ibyo musabye mba ntubizi neza se njye mbizi neza ntagira mbona no gushinga atsinsino ukagira ngo niko nahoze ngenda igihe kikwemerera kugenda neza ubundi igihe kikagera ukagendesha agatsinsino kandi byose ni imana ibitegeka haleluya igihe kigeze kijya iwanjye
Command. Uno yagendera ku mbago na kitu kuguru. Kwiburyo. Hiza gato yongo. Ura gahege mba mfite nuko kacikiye munsi y'ukuvi. Kuvi kurimo. Iyo mpabona ngenda n'agakoni kamwe akaba n'igihe ngasize. Ariko igihe cyaciriye mu itako hano haruguru atwara imbaga ebyiri igihe rero kikujyana aho gishaka bitewe n'aho Imana yagitegekeye kukujyana sinzi ayo magambo akomeye turi kuyumva igihe cyaje wajye rero kije cyikoreye icyo bita inzara gato cyane niba ari ikintu kiryana mu buzima ni uguhagarara n'umuririmbyi yari yagasaguza weho waburaye kandi igihe kivuga ngo muririmbane igihe kigategeka ko ugira inzu imwe igihe kikaguha inzu ya kabiri yewe n'iya gatatu no mu majyaruguru hagerayo inzu umajyepfo inzu iburasirazuba inzu uwo muhagararanye ari muri ya minsi cumi n'itanu busurwa mu nzu ariko igihe giti nimuririmba si n'igitangaza ijwi ryamanuka rikamanukira kuri wa wundi igihe cyahaye amazu wa wundi uri muri piriyave ijwi rigaceceka iyo imana yavuze ngo wagihewe genda umubwire ko ejo hari icyo nzakora wabwirwa niba ari byiza niba ari wagirwa n'iki icyo nzi neza ni uko imana yacu ikubita ariko ikanombo ntabwo ikubita ngo umuntu agwe ubundi ngewe mu byo bita porosantaje y'ubumuga cyangwa se imibare igaragaza ububabare bw'umuntu mfite 75% gusa sinashize tabona abantu bari mu makoti no mu mapweta burya bararangiye ariko igihe haleluya imana ishimwe ntabwo igihe kitegeka gitegekwa na nyir'ibihe kandi umenye iri jambo ntabwo imana yahamagaye abakomeye ahubwo yakomeje abo yahamagaye yumvise ndakubwiye ngo ntabwo imana yahamagaye abakomeye gusa ahubwo iyi mana yakomeje abo ya kandi iyi mana ishoboye byose ariko ntikora byose kubera impamvu ndabyisobanura ishoboye bingana ariko ntikorera byose igisubizo nawe kiri hari ikivuga ngo akamara imyaka 20 ari gusenga ntigisubizwe agasenga imana ibisubizo yarayivuze se imana yabuze ibyo bisubizo by'ibibazo ufite hari ibyifuzo tuzarinda dupfa bakurizira ku murimo none ntagufata ngo bidahita hari ibyifuzo tuzasengera turinde tujya kwa data mu ijoro bidashubijwe icyo bikora hirya ko utabisubiza hari ibibaraga byinshi yohereza bitugumishamo kandi nawe ntusaba ugasubizwa ntuzibwire ngo nuko wasenze menshi ahubwo mu gutima urakuze kubera ko hari abantu benshi ubu hari icyifuzo nsengeye imyaka 13 ubwo wavuga uti iyo ni imiti ntacyo burya agahinda kuri nyirako ni agahinda bitewe rero niyo 75 mfite ubwo hari abandi bari munsi yanjye bafite 60 hejuru yanjye hari ibyiciro bibiri 80 kugera kuri 90 na 90% reba hanze zenge abo ngabo imana rwose yarakoze noneho hasohoka itegeko ababwira ukuntu igihe rero atari cyiza
ariko wabyanga wabyemera igihe Imana icyohereza batimbo abafite amanota yangaya tugiye kubakira inzu tubahe nimba mbega ari igihe cyakiriye ahangaha inzu nziza n'inka nziza igihe cyaciye akaguru ariko kinarongeye gitumye abona inzu oya igihe cyawe ntabwo gisa n'icya mugenzi wawe urimo ntari mu gihe cye kandi ukifuze gusa na mugenzi wawe uramenye buri muntu azi igihe cye arimo nta nubwo imana yadusubiza icyarimwe nuko rata kandi ikibazo nari mfite nta nzu nange nagiraga ariko igihe cyawe utandukanyije mu bibazo batizana icyemezo cy'uko batiri mu ntoki zane ikarita ye yerekana icyiciro arimo usanga njyewe ni mu cyiciro kitemerewe kunyubakira iki inzu ubaka amazu bayabamo amazu meza amashanyarazi amasima ibitanda na salamande na salo amarido y'ibigega by'amazi inka we kandi twese turimo turagendera mu mbago ariko iyo cyavuze ngo nyura muri iyi nzira ntabwo wanyura muri iyi cyabikora ahantu igihe cyakunyujije imana ibinazi ingorane ziri muri iyo nzira kunyujijemo iguha imbaraga haleluya ukabona burakeye rimwe ndaryama ntoshye harya ko kacikiye munsi y'ukuvi aba nta nzu mfite kimvura igwa ngafata umutaka n'ibimariye iki reka njye kwa dogiteri agakate njye ni uko byagenze ariko mbihishe umugore niyo nama ntiwayigisha umugore nta guseka kandi abagabo batinya guseka ndicaye umutwe ndawucanira aho ntona asanze unyumve neza ariko igihe cyagutindanyije yesu agutabare ndagenda mfata imbago zanjye ebyiri mbega ndaremba mbwira umuzungu witwa dogiteri tore niba ndamuzi hano yavuraga i Musanze ubu yarapfuye ndababwira niba dogiteri ntiwapfe yagenda biteze kaguruka ahandi kuko ni nayo w'agaciye ariko ntihagaciye hari impamvu njya kugira ngo ukatire hano guhita ibaze aho igihe kigutegeka kugira ngo ugende ucishe akaguru kabaye iki ntacyo kamariye mwiyo mpamvu ndari kumva arimo ikibazo cya hehe aragasuzuma ahita amubwira ngo uzi agaciro k'ivi none se ibi warishyira mu isafuriya abana bakarya ivi se warishyira ku isoko bakaguha ivi wagenda muri banki popireri bakaguha miliyoni icuruza ikuraho aranyitegereza abona nk'umuntu wasaze kandi koko ibisazi biratandukanye hari usara azamuka undi akamanuka undi agatandika ngo ntumbaze ariko yambwiye ijambo rikomeye ati ngwino tuganire tujyana mu cyumba muri biro ye arambwira ngo mu by'ukuri kuvi kuki ushaka kuba gukata njyewe ijambo rimwe ntacyo kuvi kumari kuko nari mfite noneho nifuza ko gacika imbere yayo kuko ibyo nifuzaga ko nabona kacitse yarabimpaye ntihabwe icyubahiro yarabimpaye mfite inzira nzima ariko n'ubu gacitse bayimba tujye kwirinda imbere y'inzu
ariko simbisaba simbisaba ko agaciro k'ibintu narakamenye naho amazi atatu naho nakwemera ubusoje pasiteri utagagaburo ameze gutyo yabishobora nimba agabyina yaritsiko nzatamiga mu ifunguro rye amen haleluya ariko shenge arambwira ngo ariko iryo mvugiye kuri hori ntirimbuye nabi rwose kubera iki naranyagirwaga mburara mbwirirwa abatukana ngendera ku mbago ebyiri n'abandi bazigenderaho ariko nyitandukaniro ry'igihe aho cyashize n'aho cyabashize bemerewe inzu sinyemerewe n'ubu nta mano ngira gusi ariko nshatse kuvuga icyaha aho igihe kigushize ndagutangariza ko nubwo ufite mwene wanyu ukomeye ntiyahagukura kuko imana ntiyibwira igihe ngo genda ukore ibi kuri runaka kandi reka ngo umbwishe nubwo ishoboye byose impamvu itadukorera byose icya mbere muri ibyo wa cumi yavuze gutyo hari intaro irimo hari intaro nasomye naririmbye mu gitabo cy'indirimbo ngo aradukuyakuya turinde de satani uwari abantu imana itaha miliyoni makumyabiri ku isi iguhaye warambutse kuba wukuyakuya rero ikazikurinda ko mwinyoje ubundi dusenze imyaka ingana hari ibyifuzo dusenga imana ntitubwire ngo yego cyangwa woye igaceke kandi mu guceceka kwayo ikamanura imbaraga nyinshi utanazi zikaguha kugumamo hakaba n'igihe wivumbuye ngo sinzongera no kubisubiramo sinzongera no kurepeta ku munsi wa repetisiyo ukumva umuriro watwitse mu birenge no mu mano kumva agiye gukora ritime waririmbye kandi wari wabivuyemo ntibahari se burya rero izo mbaraga zatumye wongera gusubirayo zatumye wongera kujya gusenga zatumye wongera kwiriza ubusa ntabwo zavuye ku busa gusa ahubwo yaguhamagaye igihe kizagera yongera ibyuye ngo wagihewe ndikorere mujyane kandi gakunda imana buriya imana nta muntu waduteranya nayo ntibishoboka icya mbere hari abakurega imbere y'imana icya kabiri shitani bakajya kukurega ariko iyo imana ibona byagwiriye iza kwirebera yasanga uri umwere ikaguha ibintu bibiri ikaguha imbaraga ikongera ikaguha amasezerano mashyashya haleluya hari umuntu wahamagaye ntabwo muvuga izina yari inama y'abantu badakomeye cyane ariko batari no hasi cyane umwagendera ababwira ngo ariko muzajya murarya mwenyine njye nkanuye amaso tuneremwe n'imana tudusenga imana imwe bati atugore uyu munsi ubu ndamutse nkubeshe ukuri kwazasanga ukiri umukuru w'itorero ngera amuhamije kandi bari abantu bageze muri batandatu arabwira ngo ubu ndamutse mbabeshyeye mwese kubera ko murya mwenyine ukuri kwazasanga mukiri abapasito basubije amaso inyuma kandi ko ukuri gutinda kuza ikinyoma kikihuta oya mumbwi muzajya murarya mwenyine ndi hariya mugira ngo njye ndya amabuye mujye murya ariko nanjye mumenye ko urengereye kurya atari ibyo
shobora kubashiraho inkoni ishushe inkoni ishushe murayizi inkoni ishushe kandi sha ziri gutogota ziracaniriwe kuyigushiraho uyu munsi ni ukuvuga ngo iyo tukiga ibyawe rero ibuvuye muri korari ibuvuye muri nyakore tuba tugenzura guhaguruka nawe twite guhaguruka ibyo tuzabyiga twitonze wageza se ukuri kuzaza ejo kuzaza ejo bundi gushobora no kumara umwaka utaraza ntabwo bamuhaye se uriya bavandimwe iyo usomye bibiliya neza igihe cyateruye Dawidi atuma ahungira no kubanzi be yibona ahagaze kwa Kishi umwami w'i Gati ngo bagaragu b'umwami bamenya Dawidi bati Dawidi ni wowe bahoraga baririmba ngo wishe ibihumbi cyari inzovu ngo wishe inzovu Dawidi ati reka da ntabwo ari njyewe buri gihe cyaguhagarika aho utanasengeye ukahibanura hahagaze aho ukora iki aho nta kenshi yagukura usirikize igihe bamumenye bati Dawidi ni weho mwami wa Isirayeli twakumenye ndati muri kumbeshera mu bya kirokore toka satani wo kubesha rirukana bati twakumenye Dawidi asengera mu mutima bango mana aha ndavane yari yazengurutswe n'ingabo bose afashe amacumu abantu bafashe amabuye mu ruziga rwa metero nke cyane ntaho yakwirukira ariko kuko igihe cyamuteretse kandi Imana yari izi yuko ari mu banzi be harongera haza ubundi butabazi haleluya ikintu kibabaza rero ni ukugwa mu kigeragezo wikururiye yumvise ijwi riramubwiye ngo Dawidi ati karani tumva ko wandinzize ubu ninda umva ko wagenze icumu ryo kwa Sawuli aha ndahavane ijwi riramubwira ngo kugira ngo uve ahangaha ni ukuri isarisha urasara urasara tu nawe sinari gusara ndasara ntari umusazi ijwi avuga ngo kugira ngo uve ahangaha hita usara urimo uratinda gusara urimo uratinda hita usara abona tsiko kubunda semana ko kubunda sara niko imana ti ukugiye utinda gusara barakurangiza Dawidi atangiye gutekereza uko abantu basara aravuga ati cya mbere abantu basara batoragura amashashi ijambo ryarambwiye muri Samweli 21 niyo ya magambo ari 14 ngo ni uko Dawidi yatangira ahoboba iki inkonda cyo gukora Imana izifite imbaraga yohereza isoko y'amazi mu kanwa cyo gikundi ereka uyu mwanya uba urimo aho igihe cyagushize niba ari Imana yagushize ndakubwiye ngo humura naho wakubitwa nyinshi z'ishyamba zikagushiriraho ariko humura Imana itera isoko y'amazi mu kanwa ka Dawidi biravuga ngo ahoboba inkonda nyinshi zitembera mu bwana Dawidi arangije ngo aharamba n'inzugi ibyuzi abiharamba arangije batoragura n'ibintu byapfuye hasi akanarya akabyizisiga Imana iti komerezaho komeza usare ko nudasara n'umvaho haleluya oya humura igihe ni cy'Imana yatumye kuri wowe kandi aho cyagushize ni nayo izahagukura mvuga se oya mvuga iki Dawidi arasara biremera
atoragura ibintu by'ibivokasi kuko ngo yaharambye inzugi azunguza umutwe ngo inkonda ziraza abasirikare bamufashe bati wahoba inkonda twakumenyuri Dawidi byo kwisarisha twagufashe yawita ati kandi baramvumbura tu ubwo bwenge ntibutaraga ariko nyine byeri ngo ni uko umwami cyinshi baramuhamaga bati Dawidi twamuzanye kandi uko Dawidi yari yarigeze yica Goliyati wa hehe wiga urumva ni dosiye yari afiteyo imaze igihe bivuga ngo bari bamuboneye hafi rero Dawidi yakomayo dosiye ku nyakiye Goliyati umutwe none ageze mu ngabo za Goliyati Imana ndasara biremera Imana iti ubwo kabya mu gutora kuri ibintu cyapfuye kabyose ngo namba bwaza kwisigaho byose abasirikare bati twakumenye isare nirangiza tugufate ariko Imana yagushyize ahantu haleluya iyo ariyo amena iyo ariyo yagushyize yagukora n'uburinzi bwo kudahemuka kandi aho kugira ngo muzahemuke muzapfane imanga cisha araza aravuga ati Dawidi mwambwiye ari hehe bati dore nguye umva ukuntu uhanditse cisha ati mungure kino kigabo cyasaze mukingura imbere abandi baturekaga yisarishije yisarishije tumureba Dawidi nzu z'ubutwari bwa Dawidi amateka yenda yazi nzi imirwanire ye nzi ubushongore n'amakaka ye nzi ubunararibonye bw'intambara arwana n'idubu arwana n'intare yica Goliyati mwene wacu muzi neza saha kaginga umva Imana we haleluya izi kuduhisha yari azi amateka ya Dawidi yose ariko kuva mu gipangu asanga Dawidi ku irembo asanga Imana yamugize debile kandi Dawidi akajya gukinisha ngo mbe bamvumbuye uko agenda areba kugeza akarushaho no kwisiga ibyondo mu maso agenda no kubisiga akishe aba ngo iki kigabo mukenkure he imbere abasirikare bati nyamara mwami ni Dawidi Dawidi atahobe inkunda ibizi bigatera mukaba bikabona no kuwushati birangira Dawidi umwami avuze ngo mukinkure imbere kizanye igisazi si Dawidi nzi hageze nkariya nyamugogo areba inyuma Ati sinzapfa ndukuri ko Imana zarapfa haleluya sinzapfa zarapfa ati Imana inkwiye kwakisha isoko y'inkonda irongera irateteka Dawidi aba Dawidi yuzuye umwuka iyi gihe cyakurambitse ahantu kikakurambika mu bukode kikakurambika mu buzima udaca udashaka ihangane iyahagushize irabizi muri dosiye ijyanye n'ubuzima bwacu izikura aho hantu Dawidi ageze nko heri yavuga ati Imana imwe nkuko yakishe irakabyara kandi nkubwira se na ruguru Dawidi yaramaze gucumbikisha se na nyine i Mowabu amaze kubacumbikisha ngo afite amasezerano ngo Imana izagira ite bizabikora kandi kamubwire tunakure mu gakiza nibyo tuvuga Imana ivuga ngo yego inayivuga ngo ye kabisa uzasome utiye kwa kabiri ndabyibuka hari ijambo azira irambwira ngo ngo nuko Imana ibwira Mose irambwira ngo wimpenda henda kwimpenda henda sinshaka kongera kumva iryo jambo rivuga mu kanwa kawe Mose we sinshaka uzi ijambo Mose yaravuze
yatangiye kubona Kanani hakurya atangira kuyinginga Uwiteka imirimo yawe irahambaye twarakubonye kure ngitukura waratukaburiye manu data we ayibwa imyato nongera Uwiteka ndakwinginze kugera aho umugisha nambukane n'ubu bwoko ndirakiraga iti cyeza neza mati sinshaka kongera kumva icyo jambo iramuhakanira na Yesu ari kumusaba yaramuhakaniye ariko sema mwakaniye tumenyere ko n'igihe Imana hari igihe tuyisenga ikavuga ngo oya cyo bikora inyuma ya oya ikazana ibivumbikisho ikazana imbaraga zitubomba ku Imana yacu ikomerega nimuyizere byemeye munayizere tugomba kugera ku rwego dukunda mu Imana yacu tutabitewe n'ibiryo twari tugomba kugera ku rwego dukunda mu Imana twabonye akazi banatwirukanye tugomba kugera ku rwego dukunda Imana kabone n'ubwo diplome imaze imyaka icumi nta kazi komeza uyikunde ijambo ryarambwiye ngo ituma batwita ituma babya urabizi mvuga se ntabwo igihe cyabwiye Hamani ngo nashinga igiti yagishinze se igihe kibwira Hamani ngo ashinga igiti kirongera kibwira Mordekayi ngo senga yita oya kiragenda kibwira Hamani ngo ashinga yagishinze cya mikono kangana mikono mirongo itanu iyo avuga mikono ni ukuva kugera ntabwo ari metero yashinze igiti igihe kirongera kibwira Mordekayi ngo senga yingahe kiriya gihe cya Mordekayi hari hari imisaraba y'uburyo bune ko nta mwanya ngo nivuge hari hariho imisaraba y'ubwoko bune kamvuga umwe dusenge ariko sitavuga umusaraba wa Mordekayi ntavuze n'uwa Yesu ariko mvuze uwa Mordekayi kariho mbabwire hari hariho imisaraba y'amoko ane umusaraba wa mbere ni nkuriye babambyeho Yesu si umwe uwa kabiri wo babambagaho ibisambo gatatu ni wo babambyeho igihe cya Petero uwa kane ni uwa Mordekayi wa Mordekayi wari umusaraba umeze nk'icumu hejuru nawe wari ubwoko bw'imisaraba burya nawe wari ubwoko bw'imisaraba uriya musaraba bashyizeho Mordekayi bagiye kumushyiraho ngo ubusobanuro bwabo ngo uriya musaraba niko twabisigiye mu bindi bitabo manship ngo niwo bashitagaho imbeba zonye imyaka ntabwo mubyumva uriya musaraba bari bagiye gushyiraho Mordekayi n'umwe mu misaraba bashyiragaho imbeba zonye imyaka mu mirima ni rwo rupfu Mordekayi yageraga ngo apfe mu yandi magambo ageranwa n'iki n'imbeba mbeba ariko hari amasengesho yari yarasenze mu minsi yatambutse ayo twasenze ari muri depe ntabwo ryapfuye amaze gushinga igiti Hamani yavuze ngo nimbe bigiye gupfa muri za sisi zapfuye nta tandukaniro na Mordekayi n'imbeba ntacyo amaze kandi kankubwire mu buzima nta muntu udafite shebuja ku isi nta utagira shebuja ni uku nawe waba uri imfubyi waramaririje ufite shebuja utari uwa Satani ni uw'Imana se tu ibintu ni bingahe
shobuja niba atari satani shobuja n'uwiteka ntabindi kandi ntabwo mbyisobanuraho ashinga igiti birenge reka nkubwire ukuntu imana yantangaje nasomye igitabo ndakirangiza cyose cya esiteri cyanditswemo ari amagambo bice bitandatu mirongo ibice birindwi ntabwo imana yigeze ibwira Moridekayi ko igiti bari kugishinga ahubwo yacecetse kubera iki iyo ubwayo iza aho yaguteretse ntikeneye ko bajya kuyibwira ngo runaka bamuteretse ariyo yaguteretseho cyo bikore yaguteretse ahantu nk'aha kunejeje ijisho ryayo riguhoraho ntiyaje si reka ngarukire aho hantu hatoye Hamani ntiyaje amaze gushinga igiti cya mikono mirongo itanu akaza mu rukerera uko akajya kwita ipiki arima mu butaka kugira ngo aboneho ubujya kuzimuka igiti umwami nawe akabura iki ibitotsi umva iyo mibare ya data bacukura umwobo barinda bashyiraho igiti barakibetona imana ireba yego Moridekayi nta cyazi ahubwo imana iragenda ijya ku cyicaro cy'imbaraga mbese abura ibitotsi mu rukerera ngo hamanaraza yambwiye ngo yaraje gusaba igihanga cyane cya Moridekayi umva unatinya imana tukanasenga di ngo nuko ngo akigera mu irembo yinjira mu rugo urumva hari abari barayizamuri ku byumba ngo nuko mbikubitira no kumwavuze ngo none se mwakomeza mukandamburira igitabo cy'ubucurabwenge ngo barasoma ngo basaba inkuru yo kubaho ngo nuko ubu tariki rimwe tariki runaka ngo nuko basoma amateka ngo hano usanze ngo Moridekayi yarigeze aburira umwami igihe inkone zarindaga irembo zashaka kumugambanira ngo nuko ngo Moridekayi arabyumva ahibwira umwami umwami ati mpamagaza aho ngaho uwo mugabo wamburiye ngo ntapfa hari icyo mwamuhaye umva igihe cyaje rero igihe cyaje cyari cyikoreye cyakinguye kizanye imfunguzo zigishe igihe kiba gifunga kigashyiramo imfungu igihe kikazishyira aha iyo cyazizanye hakagira uwitambika igihe cyawe kije kukuregera icyoroshya arapfa Hamani ageze mu muryango neza ahantu bita mu muryango hari imodoka ziparitse umwami ati uwo muntu hari icyo mwamuhaye batereka da hari wumva yari umusekirite urabyumva yari umusekirite hari umuceri mwamuhaye byibuze batereka da nta na gahunga nta kantu mwarambitse no ku rutugu batereka da mbega yaviriye mwaho batinda n'ubu ari ku irembo ahubwo pe bihuza nuko avuze ngo none hanze hari inde naho ndagira ngo mbere yo gufashwa cyane koresha ubwenge bwinshi Hamani ni nde wamubwiye ngo azinduke kare kare mugire gutyo ko akazi gatangira saa moya yabyutse saa kumata igihe cyabyivanzemo rero gishaka kukurengera hari n'abasubiranamo yageze hanze hari inzu abarayizamu ku muryango bati turabona oya kwa yataka saa moya yabyutse kare kare mwe mukomeze muyisenge haleluya ibyacu birimo ibyacu imana igizite ibirimo bati turabona Hamani mwamati Hamani iki gicuku tuniwe tubona umwumbuga tumwumbwira se
ngo Hamani azana amafi yareze agatuza ajya imbere y'umwami igiti yageze gutera ngo atumva se atarabwira umwami ngo bonjour ataba ngo waramutse ngo umwami aramutanga umva igihe sha abwira Hamani ngo Hamani utarambwira ngo naramutse uwo umwami akunze kuba bamugenza bata birambwira ngo nuko Hamani ngo yumva ko mu gihugu nta wundi umwami akunze kubaha atariwe ngo asuba kubitondagura abishyira ku murongo igihe cyajya cyikoreye ibyawe hakagira umuntu witandika imbere y'igihe kije iwawe icyoroshye igihe kiramuhita ntawabiyobya Hamani ati icya mbere ifarashi y'umwana ize hano imyenda y'umwana ize hano arabivuga we banayidekore neza n'ibinono n'ibinono babidekore ntacyo nibarangiza uwo muntu umwami akunze kuba ayicareho nibarangiza umuntu ukomeye mu mugabane bwawe afashe afate ransevu urumva bashyireho amabuye menshi mashashi agenda arangura mu mujyi wose kuba umwami akunze kuba hano ngo yibibaga ko ari bo barabikorera umwami ati nta kintu wibagiwe ati bamutambagaza igihugu cyose abivuga ariko cyane bibanze mu mujyi umwami ati nakunze umwami Ahasuwerusi ni umugabo igihe cyaje cyikoreye ibiryo cyikoreye akazi cyikoreye bya bintu usenge kandi igihe kirabyikoreye humu haleluya haleluya ijambo ry'imana ryarambiye muri Yesaya rirambwira ngo ukuboko kwanjye kw'iburyo niko kwashyizeho imfatiro z'isi ukuboko kwanjye kw'iburyo niko kwabambye ijuru shyirayo n'inyenyeri nzita n'amazina iyo mbihamagaye biranyitaba hari ibyo twahamagaye mwarimu we biradusuzugura twahamagaye ibyo dukeneye bigira gucaho ariko kubera ko twihanganiye mu gihe imana yadushyizeho tugiye kubwira imana ntiduhamagare mu izina ryayo ababyizera bahagurukiye muri iryo jambo byarangiye Moridekayi imana imurengeye Hamani cya gitabo kugira gute ukijyaho birarangira iryo jambo ryarambwiye ngo njye uwiteka iyo ngize iryo mpamagara bigira gute biritaba kandi mu isi no mu ijuru nta na kimwe kibaho imana itaremye sha kamubwire ce ibyo dusengera byose ni imana yabiremye reka tuyibwire kumva byadusuzuguye byadusuzuguye nubwo iyo ari nta kibazo none bigenze ni ikaniro iyo birangiye birangiye haleluya iminota iracyahari irahari nyine kandi turayikoresha tugiye kubwira imana ikizi ko kitaremwe nayo kiyisuzugure ariko ikizi ko cyaremwe nayo tugiye kuyitunga wiyitungire agatoki kuko imana izi icyo ukeneye icya mbere icyo nkundira imana yaravuze ngo ye mwabibutsa uwitekame muzatuze imana ikunda abayobora imbere ku wa mbere ku wa kabiri abahanga bavuga yuko hari indyo warya ukarwara bwaki harimo no kutarya kwiriza ubusa ariko iyo twabiretse akajya k'imana igitangaza uzi iyo twaretse kurya k'imana ivuga ngo ngongere imyaka yo kubaho
wajya kuva ku itariki ya mbere kugeza 30 naho karangira dogiteri ati rero kugabanya amavuta yacu ibyo twahamagaye mu masengesho turi mu misozi turi mu buvumo turi mu yitatu mu yirindwi reka dusuzugura tumaze kumenya neza ko byaremwe nayo tugiye kwinginga imana nyiribi ijambo ryaravuze ngo iyi mana iyo umuntu ayinginze irabyemera yayihendahenda ikabyemera oya wenda warayihendahenze ariko n'uyu munsi wongereho kandi n'ejo uzagaruka wongere uyihendahenda no ku wundi wa gatatu uzagaruka uyihendahenda umva ijambo ryarabwiye ngo ntabwo tuzarangiza imisozi itanu taratabara niteguye ariko musabye imana mubona aho ngaho uhagaze imbere yanyu wacitse ukuguru iyamurenge ntabwo izakurengera irabanura ku butoni se cyangwa ngo umuntu ushaka kubabara amawe njye bigeze kuza gutwara umugore wanjye imodoka ikora impanuka iragomba igihe cyishe umukino ngo kubera ko yagiye kwicwa n'inzara ubwo si igihe nticyareze imana iti wagihewe ntanaragutumye kumushongesha ngo ayikorere umuceri ugende ntiwaje se ubwo si iyo mpande yataye batagira amaguru aba yafite ibiti azatabara muri no mu mujyi maze mwiha n'isezerano rya soye yitegereje mu cyaro iyo yinejeje wese uzaza kuhareba uwo wayobora mwarimu warahazi yarahageze ni munsi y'icyumba cya muhabu umuntu ufite impungenge ntoya aharyama aya mazi ari kwica abantu aya mazi mu kibaya izuba ribi bari riri kuva izuba n'umuyaga w'izuba ukabona amazi yahurukanye ibibido by'amavuta intama ihene n'inka n'abantu kandi aho izuba riri kuva aho waharyama ariko yaturengeye haleluya namwe izabarengera kandi kwa data ntabwo byashize biracyahari muri depo birahari ntabwo uzabyara izabarengera kanswe wowe ariko di mbere akantu keza mwicare nkabereke ubwo ngiye no gusengera mwako kantu kabereke mumbere ukatwereke kankabere ndakabereka ntize uwo mwana ntize ubutarira umwe kagamuke ubwo aramuzi ngo ntabwo amenyereye gufata impinja umugore wa munsi igihe afite iminsi ibiri arapfa ukankinisha ese uko yesu baratetaga ntabwo yesu akoranaga na ba maringaringa na ba bajeyi akorana n'abantu bakamiritse bahumuye nibura narahumuye amin humura igihe cyavuze ngo mwara uramwara nakubwiye ngo uyu mwana umekaga gutya ko nakubwira sibyo ko namenyeye gufata impinja uyu wapfa akamufata gutya igihe cyaraje kiti musabye imana ni karame umugore wawe ndamujyanye umujyanye ute ijwi rirambwira ufate neza ufite umushyiraho ni papa umukubita shyira hano ruguru kandi ntabwo ujye ugendaga nta mutaka nawe ubusa uwo murashaka njyewe nasenze imana nshyira akaguru nkijijwe umugore wanjye apfa nkijijwe tukagira ngo arebe ibyaha nakoze
Fasha guhanura se. Zamura. Umva. Imana irambira ngo uwo muteto wawe ngiye kugukuramo. Tusigiye kumbura ikidupfuye. Irambira ngo uwo muteto niko yambwiye ngiye kugukuramo. Ngira ngo wandira wunkuramo wenda yica n'ijisho rye. Ngiye kumva numva umugore agiye kubyara. Kwa gatatu saa cyenda mu rukerera. Kwa kabiri ngo arapfuye. Nuko umuteto bawukuraga mu bantu. Iti ndawo gukura mu ndungu iteka. Ashize kabiri mbangiye mu ihema shitingi. Mwari iwacu ndabivuga kuko byarabanje. Hari abakunda kongera ku buhamya. Iyo mbwiye iwacu ngo abo nyoboye. Nyoboye abantu afite 700. Iyo abanyeshuri bahagera nka bw'igihumbi. Iyo mbwiye abakiriza bavuga ngo Imana yacu iratabara. Iyo mbabwiye ngo iratabara. Baravuga ati ni ukuri ko Imana yagutabaye iratabara pe. Iyo mabwiye ngo Imana yacu igira neza bagasoza amaso inyuma iwanjye bati Imana igira neza amina niba ari ibintu bigira imbaraga ni uko umwara mu kwa cumi n'abiri mu kwa cumi n'abiri kundi mwaka ku mwaro uba ufite ijambo namufatire hano uyu mwana agize igihe cyo yagiye mu mugongo yagiye he yiswa rivuye batwikirana nyine yitaho iyo aguze biswi bari hano iyo imvura ivuye batwikirana areka ntabwo mu byumba no kuri imana buriya rero imana yacu iraduhetse ku mugongo kugira ngo uri mu mugongo wite ikigushaka cyose kibanza kuvugana n'iduhetse igishaka umwana mu rugo kibanza kuvugana n'umuhetse kandi Pawulo yavuze ngo ubugingo bwacu buhishwe muri Kristo kandi Kristo nawe ari mu Mana kufite ubwa bwite ku muntu ujya mu ijuru wahamagawe akamugatahana ku mwara birebire icyo imana itemera ku muntu yubaha ni ugukorwa n'isoni bashobora kwitera byose ndabizi oya ku muntu wirunduriye muri y'imana akihanganira y'imana yamushyize atabigize mu ruhare ku mwara biremewe icyo imana itemera ntakorwa n'isoni niba utari kubyumva ntibisaba ko ndi gusobanurira hamura apende kote se je na mwaye nduru ziravu ayo kuko ntago ari ukumwara utubwira ngo usenga imana usenga yibira yitatu umuntu amwe inzoga sida samba na roge abaye n'umugore we akaramata cisa akaguru umugore aragiye ansigiye umwana w'iminsi ibiri ngiye muri shitingi ngiye imvuzo ariko ntabwo ariko bizahora haleluya ntabwo ariko bizahora ngo bamutegere kandi nta n'impamvu njye nemere yatumwe umuvaho uzajya kubaza abamuvuyeho ukuntu bamwaye mwakira ijambo ry'imana menya ngo iyo iduhetse ku mugongo wayo ntizapfa kudukurayo ikurikije gatoya hasi zakurya izi ku ukeneye ka biswi n'umuneke
nibo mboye kugati izikwizo yivuye ukenera igicucu ariko ibice ne byose nizariguha ariko uri ku mugongo ngaho ni muhaguruke tubwire imana ati mama bya ubitunguru toye uko imana mu bindezeza ikunda ku mwana w'umuntu ayibwira buri kanya ubinezeza imana uko umwana w'umuntu ayibwira buri kanya ayibwira ngo mana ndengera ibona mwisi hari umudogiteri wa Persikore w'umunyamerika wo mu ntara ya California ari dogiteri yarapfuye ajya mu ijuru amara iminsi iyo sedenda ifite yageze mu ijuru ngo Yesu aramutembereza ijuru ryose bamutembereza ngo amazu yabera tuzajya amazu ngo asakajwe muri igishura cy'imana kavuga ngo agera ahantu ngo Aburahamu ari ngo aramubaza ngo Aburahamu umaze igihe kingana iki hano Aburahamu ambwira ngo ndumva mpamaze iminsi ibiri kubera umunezero uhari haleluya kankubwire ahantu imana yaguteretse uyu munsi wa none hihanganire izi kuhicaye izi n'imyaka uhamaze izi n'amezi uhamaze n'abakuneguye irabazi n'abahagushize abakoreshejwe n'imana nta kindi imana itemetse ibiteme n'imyaka ufite mu busore irabizi ko uyifite imyaka umaze mu bukode imana irayizi imana izi imyaka umaze utarabona umwana irayizi ibyo byose we yagushize irahari tugiye kubwira imana ngo mana nta kintu na kimwe kitaremwe nawe niba ari umwana yibwira uti mana mpamagarira umwana naramuhamagaye azunguza umutwe ariko n'umuhamagara araza yiruka kandi uyu munsi nataza n'ubutaha uzagaruke igihe kizagera ubwo si wa muntu wamaze imyaka 30 ningahera ngaho bariyo umaze na nijoro wongere umubwira uti mana byaransuzuguye ariko ndakwinginze bimpamagarire wenda ho birakumvira ariko uyizere ko ishoboye byose kadusenge imana uwiteka imana nyiringabo twamenye neza ko ibiturwanya byose nibyo dusengera ngo tubone byose byaremwe nawe kandi biturwanya ni ibiremwa nawe uturengera uri umuremyi yewe Yesu turakwinginze hariya twasengeye imyaka myinshi biradusuzugura dusengera ubukwe buradusuzugura dusengera amazu aradusuzugura dusengera akazi karadusuzugura dusengera urushoro buradusuzugura dusengera umuti w'indwara buradusuzugura ariko iyo mwanya wa none turakwinginze biduhamagarire biduhamagariye mu izina rya Yesu bitugereho uwiteka imana nyiringabo turagutabaje turakwinginze turaguhendahenze mu mbaraga z'isumba byose duhamagarire ibyo tumaze iminsi turi gusengera duhamagarire ibyo tumaze imyaka turi gusengera biduhamagarire mu izina rya Yesu kandi birakumvira mwami nubwo yimeze gutyo waraturinze nubwo tumwaye ariko mana turagushimiye ko tutakozwe n'isoni ntabwo twashungiye ngo twasambanye kubera ko twaburaye imyaka myinshi ntabwo twashungewe ngo twibye kubera ko tuburara nubwo ikimwaro kizwi na nyiracyo ari kuri imana itwambika ikaduha imyambaro ikaduha inkweto ikaduha ibyo kurya nubwo rimwe na rimwe twibona twahagiye ari kuri imana turagushimiye uri imana twariye uri imana tutariye uri imana twaraye ubusa uri imana twanyagiwe uri imana izuba ryavuye uri imana turi mu bukode uri imana turi mu mazu yacu uri imana byemeye uri imana byaze
tukiti chifuzo mwami chifuzo kebena bawe tulari nsegeye kuri mungu wese uzinyandiko yiwe uzi chifuzo ya kutuye nabatanditse nabo nabo bafite chifuzo tubizamuye imbere y'Imana ishobora byose ntabwo urakubwiye tujyaba n'abantu niko Yohana yanditse nawe rero ntabwo urakubwirwa utupapuro turi mu cyibo uzirenge two urabazi niyo mpamvu umwami tukwinginze ibyo bagusabye bihamagare bihamagare kandi birakwitaba maze mbere kukwitaba igihe kirabyikorera kibijyanire bene byo urakoze kubyumvise urakoze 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 mwami ayo mashina yawe ayo mashina yawe wabyemera aya mashina yawe mwami Yesu wabikora turayaguhaye utabikora turayaguhaye Amina Amen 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 Yo, Jazina, amiri nirisha Ubundu manawe Ya minduriye Jazina amiri nirisha Ubundu manawe Ishizeho kubabazwa kugirango bona gakiza kugirango aminduruwe Yarabababajwe,
warasuma menye mwami wa yamuroba sizi bagiba no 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 sizi bagiba imirimo wakoze Ibyiringiro byacu niwe byubatseho